Yeah, yeah, all right. What's poppin', my people? Nizere ko mumeze neza cyane muri agiye atandukanye mbayikazana kuri The Focus babo dusobanuye tugufare ko tumeze fresh. Musije kwasobanura ngafime ko mu bwoko bwa action sci-fi kitwa Rain of Fire. Kiza bugosana no kunganda yakwile kinesha hanyuma tukira show. Kwita n'iyo gafime kacu bitangirira mu mujyi wa London Ville akana gato yakagaho kitwa Queen. Kari kari mu nzira kari kurekeza kuri site y'ubwubatsi n'ubucukuzi. Nyuma yo kuva ku ishuri nyuma yo kuvugana n'abakozi kahasanze ka kwini birangira bagashyize muri esanseri isi kamanura hasi mu gice cyo kigucukurirwa mu buye gaciro hasi byataye ndetse kano kana kaba gaturutse inzira yose kujya mu kazi kubona na mama wako Kellen uba ari na supervisor kuri iyi site y'ubucukuzi ndetse akana ka kwini kahise gahishuye mama wako yuko kaba kamaze gutakaza buruse yako yarenga 300 ku mwaka aho kaye gasanzwe kiga kandi aya mafaranga aba ari menshi kuri uyu muryango kugira ngo uyabone gusa aba bakiri muri ibyo ngibyo umwe mu bakozi yaseza gutwara Kellen ngo kubera yuko imashini icukura iba yahuye n'ahantu hakomeye ku buryo iri kwinjizamo ntibikunde akimara kugenda rero kakana kasigaye kazerera aho ngaho biza kurangira kageze ku mucukuzi umwe uri kwitegereza ubuvumo wa buri imbere ye ndetse uwo mutipe aba ari kwinubira uburyo supervisor wabo Kellen ngari umuntu wibereye ngaho hejuru utaza kureba ibyo bari gukora mbese w'umunyabwoba kandi ntagabazi ko umwana wa muri inyuma gusa ibi nkuko byumvikana birakaza cyane ka Queen nako kagahita kamutuka hanyuma ndi nayo kwidefendesa busaba ka kana ati ngaho ndi utameze nka nyoko ngahinjiramo hano muri buno buvumo Queen rero yihuse cyane n'itoroshi yahise yinjira mu buvumo ariko akigeramo amagambo ahita ashira ivuga kubera ukuntu yabonye kubikuta no hasi hose abameze nkaho wajya ngo ni nk'uruhu rw'inyamaswa cyangwa ikindi kintu gihanda ndetse ubwo yatangiye gukora ku rukuta rwaho ngaho ariko muri ako kanya umuriro utangira kujojoba uruhande rw'amaguru ye utamenya ahantu turutse Queen rero gake gake yahindukije yatroshi arebesheje hejuru aho ngaho muri cave ese abona ibintu biteye ubwoba kwa dragon rwaraka ibyatari rwiteguye kumumira burungu ndetse ahantu aba yakoraga mu masegonda make yashize azingunda urukuta ruba rwara uruhu rwa dragon yari yiryamiye muri buno buvumo yimereye neza ndetse ako kanya dragon ese cira wa mwana ibintu bimeze nk'amazi mu maso ahita umuho by'akanya gatoya gusa umwana atangira kwibuka n'amaguru abasha gusohoka hanze ya bwa buvumo mama we rero Kellen akimara kubona yuko umuhungu wameze nk'umuntu ugiye guma yihuse cyane ahita afata amazi ahita amwoza mu maso ariko ubwo ku rundi ruhande abandi bacukuzi babiri tari bawe bamaze kujya hafi neza ya bwa buvumo n'ubwo umwana yari amaze kubaburira ababwiye yuko hari inyamaswa y'inkazi nta n'amasegonda rero yaciyeho inkongi y'umuriro iteye ubwoba yatangiye guturuka muri bwa buvumo bwose iri kuza yangiza ikintu cyose kiri mu nzira gusa mama n'umuhungu we babasha gucika wa muriro bishyiye muri esanseri kugira ngo bibazamure hejuru gusa wa muriro umeze nabi birangira na dragon izamukiyemo kagenda ikira muri ya esanseri hanyuma birangiye dragon ifite ubugome bwinshi itiguruka irigendera ijya mu isi yo hanze nyuma y'iyi attaque rero iteye ubwoba kakana ngo ni Queen kabashije kongera kureba neza kuza ku bw'amahirwe makeya mama wako aba yapfiriye muri cya gitero wa muriro dragon yaciraga ndetse se dukomeza twumva ijwi rya Queen ubu ngubu warakuze ari guhishura uko byagenze mu binyacumi by'imyaka yagiye ikurikiraho ndetse abari kuvuga yuko ngizi dragon arizo zarimbuye dinosaur neza zikazimaraho burundu uko ndetse kandi bino bisimba bifite imbaraga byatari igihe cyose iyo bibyutse aho byari byisinziriye igihe kini biza bikica bikarimbura buri kintu cyose cy'ikiremwa kiba kiri ku isi hanyuma byarangiza n'undi bikongera gusubira gusinzira ndetse ngo ibintu biba byarakomeje nk'uruziga bibyuka birimbura bikongera kujya kwisinzirira ndetse nk'ikiremwa muntu kiba cyarageje gukoresha za misi zacu kugira ngo kirwaneho ariko n'ubundi ibicaga dragon imwe byarangiraga haje nk'izindi jana bikaba bimeze nk'ibipfuye gusa ibintu rero biba byaratumye ikiremwa muntu kimera nk'ikigiye gushira ku isi ndetse aba barabashije kurokoka baba baragiye bahunga imijyi itandukanye ndetse ubu ngo babibera hasi ahantu hameze nk'ubuvumo kugira ngo bareke dragon zitababona ndetse nyuma y'imyaka 20 dragon ziba zarikubye ku mubare mwinshi byatari byumvikane rero yuko nibyo zirya ubwo ari abantu nabyo babikenewe cyane shana dragon ziba zarasigaye bazifite inzara ya danje mu guhigura nabo urabyumva ubu rero Queen abayoboye itsinda ry'abarukutse riba ryibera mu buvumo buba buri munsi y'urusengero rwo muri Northumberland ndetse bano barokutse baba bacishamo bagasohoka hanze ariko ari uko bagiye gushaka ibyo guteka cyangwa se ibindi bintu by'ingenzi cyane gusa umunsi umwe Queen yasanze inshuti ye yitwa Eddie n'abandi bagenzi be bakeya bashaka kuvanga mu buvumo ngo basohoke hanze ahangaha rero yabagiye inama ababwiye yuko byanze bikunze nibaramuka basohotse hanze biri buze kurangira ya dragon yibacanyeho umuriro gusa kwa ko n'ubundi biryo bibi kugenda bigabanuka
Ediwe arabura navuga yuko nubundi nibaguma hanga bizangira bishwe n'inzara. Queen ajyageza kumwumvisha yuko iyo ngiye bitazaba ikibazo cy'ibiryo kubera yuko ibyo barahinze hanze babiri hafi kwera gusa hamwe n'izigasopo zose bamuhaye. Edi akomeza atsimbaraye ngashaka kujya gushaka ibyo kurya hanze. Ashaka ngo ufata risque ngai ntaribe. Umusukurike rero Edi n'ababagenzi be mwibanga ikomeye gakegeke biyemeje gusohoka aho ngaho bakerekeza hafi imirima ahantu baba basigaye bahinga ibyo kurya. Abashinzwe umutekano rero hejuru ku minara babonye dragon nyinshi ziri kuza zibasanga bahita batanga kasinyari bakoresheje n'ubundi urumuri. Nk'umuyobozi rero Edi ako kanya se ategura imodoka kugira ngo ijye hanze ijye gutabara baba karitasi baba basohotse hanze ngo bagiye gushaka ibyo kurya. Sharinje nabareka abantu nahaye gasopo bakanyihorera. Bari muri ya mirima rero ya groupe ya Edi yabonye dragon ikugurukira hejuru ariko mu buryo butunguranye yahise imanuka hasi ibaminjiramo ikintu bisi muriro wa danje iranabamiragura mbere y'uko bitsimba. Ndetse yakomeje gucira umujiro muri wa murima wose hafi kuwangiza wose ngo iwumare. Ndetse nyuma gatoya ya groupe ya Edi itibona yuko nta n'ahantu ho guca kubera ko ibigoswe n'umuriro ahantu hose. Gusa neza igihe babonaga yuko bagiye kwipfira nta kindi cyizere Queen yahise ahagerera mu gihe ari kumwe n'abandi bagenzi be ndetse yahise ategeka abo bagenzi be kugenda bacana n'ahandi hantu bagiye hatandukanye kugira ngo haze umyotsi myinshi kugira ngo ya dragon itabona ahantu baherereye. Ariko bino bintu babakoze n'ubwo ari ukwirinda bituma n'ubundi ya mirima n'ibintu byose byari birimo byangirika bikomeye. Queen rero isagaruka muri ya mirima ibiri gushya yambaye imyenda yabigenewe ahitangira kwereka ba bagenzi be bose nabo baje gutabara inzira nziza bakagera ku modoka zari zabazanye. Ariko imodoka z'icyatsi zigiye kugenda dragon yahise ibagwa imbere ifunga umuhanda yahise ivumiriza umuriro wa danje wahise unatwika akana ka Edi kari kari hejuru y'imodoka kataramanuka hasi. Aba basigaye rero ntandi mahitamo bafite usibye gucika bakagenda akana bagasize. Nyuma y'uko ibingibi bibaye rero ba bagenzi bose baba barokotse babana muri ya kave bose bajya mu gahinda ko kubura umwana mutoya wa Queen. Hanyuma mushuti wa Queen witwa Creedy yagaragaje yuko ubugoryi no kutumva bya Edi aribyo biba byatumye ibyago byose bibaho. Queen rero nawe ahita byemera ndetse akahita yongeraho akantu ko kuba n'ibihingwa byose bari barahinze tayari bwa bugoryi bwa Edi byatumye bishya byose. Mu mashakurikiyeho rero convoy ibifaru biba byuzuye intwaro yageze hanze ya yakaso. Hanyuma Creedy n'abandi bashinzwe umutekano bahise batangira kwitegura bahagarara bwuma. Nyuma bidatinze rero umuyobozi wa ya convoy umugabo w'umwana mwiza w'umunyamerika witwa Denton Van Zan niwe wavuye muri cyaburende kimwe ahita asaba guhura n'umuyobozi w'ubuyoboye abantu baranga kuri Nokaso. Nyuma rero yahuye na Queen ahita mwibwira ahita akomeza amuhishurira yuko baba ari abahigi kano kanya bari guhiga dragon zazengereje abantu. Van Zan rero yabajije Queen niba we na bagenzi be babemerera bakabacumbikira ngaha gatoya kugira ngo babanze baruhuke. Uza Queen utari uri kwemera ibyo uyu mugabo bari kuvuga atekereza ko ari kubeshya. Van Zan rero kugira ngo amwereke yuko ibyo ari kumubwira ari ukuri yakuyemo iryinyo rinini rityaye amubwira yuko ngo we mwenyewe ku giti cye ngo yice dragon ndetse ngakakuramo iryinyo ryayo nk'igihembo nyine kugira ngo azagenda yumva ari umuntu wa danje. Ndetse yari nakomeje amwishurira yuko ngo intege nkeya za dragon ari ukutareba neza mu gihe cy'amanywa. Ibi ngibi rero biba bihagije kugira ngo Queen yumve yuko uyu mugabo koko ibya dragon abimenyereye ahita abemerera yuko bacumbika aha ngaha. Gusa anahiriza agasopo uyu mugabo amubwira yuko batagomba kuza guteza ibibazo mu baturage basanzwe aho ngaho. Nyuma y'ibi ngibi rero bya bimodoka byatangiye kwinjizwa mo imbere muri ya kaso ari nako umupilote wa kajugujugu witwa Alexandra nawe amanura kajugujugu ariparika fresh. Nyuma y'uko ibintu byose bigeze aho ngaho rero Queen yahise asaba Creedy yuko agomba kuguma acunga abantu bantu ntabwo bizeye neza. Nyuma gato y'ibingibi rero abari kuri patrouille babonye dragon iri kwigendesha mu kirere aho ngaho hafi bahita batanga sinyari. Byihuse cyane rero abasirikare bose babacumbikiye bahita bitegura hanyuma bagahuza imbaraga kugira ngo barebe uko ino dragon bayirwanya. Abasirikare be batatu rero b'Abanyamerika bari kuri moto bahise boherezwa ahantu bari bapanze kugira ngo bagende bashyireho ibikoresho bari buze guhigisha iyo dragon. Ndetse inshingano zabo hari utuntu tw'utwuma bari babahaye bari bugende bagashinga ahantu babumvikanye mu buryo bumeze nka triangle ndetse utwo twuma tuba turi buze gukora nka radari iri bubereke ahantu dragon igeze kugira ngo babashe kuba bana yica. Bw'amahirwe rero babiri muri ba motari bose bageze aho bagombaga kugera bashinga utwuma gusa umumotari wa gatatu we yaje kurangira ahuye n'impanuka ahasiga ubuzima atarabasha gushinga ka kuma. Van Zan yagejeje kumuhamagara ku cyombo ahamagara umumotari ariko ntiyabona igisubizo. Ku rundi ruhande rero itsinda rya Alexandra niryo ryahise rihaguruka muri kajugujugu kugira ngo rijye guhangana na ya dragon. Gusa bari kugenda ya dragon mu buryo butunguranye yabaye nk'ibaturuka inyuma ariko nyuma gatoya
itiburirwa irenge iburira mu gicu bakimara kuyibura rero batangiye kuguruka ariko batazi ngihiriri ndetse na twatwuma twaradari bari bashinze tutuzuye ngo babashe kubabona ahantu hiriri gusa kubw'amahirwe Queen wari kubireba ibyabaye gukorwa byose yaje kubona wa motari wa gatatu ahantu yakwiriye yakoreye impanuka anjije akoresha icyombo yahise avunyesha Vanzan ibijyanye n'uko wa motari aba yapfuye hanyuma Munyamerika ahita atangira kumubwira ukuntu ari bubigenze n'ahantu ari bushinge kakuma karadari ya gatatu niko byagenze rero kuma yagenda agashinga aho bari babipanze neza kundi ruhande rero ryatsinda rya Alexandra rero muri kajugujugu rigira gutya gahita yibona ya dragon ariko neza neza iri kuzi basanga igiye kubavumiriza mu muriro wa danje gusa Alexandra isasaba bamwe mu bari muri kajugujugu kugira ngo basibuke muri kajugujugu bamere nk'agatego nyine dragon igenda ari biri gushaka iyi strategy rero niko byagenze uko byaranakunze hanyuma dragon itangira kuguruka igenda iri gushaka abandi bamanutse hasi nyuma y'amasegonda make rero abandi basikari babiri bamanutse muri ya kajugujugu barasaya dragon indobani kushinda abajingara gusa nubundi nyuma gatoya ya dragon iteyongera indobani birayici n'ikimara kuyica yahisimira umusirikare umwe muri babandi hanyuma undi nawe birangira ananiwe gufungura umutaka ku buryo yarangiye hanutse ikubita hasi nawe ahita hasiga ubuzima sha gahunda y'abanyamerika nta kigenda kabisa kundi ruhande rero hasi Queen yakiriye amakuru y'uko dragon ubu biri kwerekeza kuri uno musozi abariho ndetse Vanzan aramuhamagara aho yahise amupropoza yuko amera nk'agatego kugira ngo barebe yuko bahangana n'ino dragon bakayica nabyo gutidiganya rero Queen yahise abyemera hanyuma ahita ajya kwifarashe aho yatangiye kugenda kugira ngo arangaze ya dragon izimusanga igihe rero haburaga amasegonda macya cya dragon kimuri inyuma kigiye gucira umuriro biza kurangira Vanzan abashije kukirasa urusasu rwa danger no ino dragon ikabipfuye ityo nyuma yo kuguhangana rero Queen Alexandra na Vanzan barahura kugira ngo baganire kuri gahunda yindi ikuntu bazarwanza the dragon ariko umukobwa agahita abayishurira yuko ngo dragon zose bamaze kwica abe dragon zingore ndetse we abari gukemanga yuko impamvu dragon ziba zikomeje kororoka babishingiye kuri dragon imwe y'ingabo igenda ngikora amagi menshi ari na impamvu dragon ngo zoroka bityo rero Vanzan ahita aho proposa gahunda yuko bashaka iyo ngiyo y'ingabo ahubwo bakaba ariyo yica bakayikura mu nzira kugira ngo izaba zisigaye n'ubundi bazazice nta nimwe yongera kuvuka ikindi kandi ngo abanumvise ibihuha yuko iyo dragon y'ingabo ngiba yisinziriye mu mujyi wa London ndetse bari gupanga yuko bagiye bakayishyira igisinziriye Vanzan rero ahita atumira Queen n'aba bagenzi be bari kumwe bose kugira ngo bahuze imbaraga bajye muri iyo misiyo ibidasanzwe aha gusa rotipe wacu Queen yahise abyanga kubera ko bafite impungenge z'uko kujya guhiga iyo dragon y'ingabo bishobora kurakaza n'izindi dragon ziba zisigaye zikabataka nta bintu byo kubagirira impuhwe akabashyize ubuzima mu kangaratete bw'abantu bose yari ameze nk'abiri umuyobozi Vanzan yari bigaragaye ko ibintu bitamushimishije yahise asohoka hanze n'umujinya ahita ahuza abaturage yaba be n'abo yasanze ahangaha kugira ngo atangire bamenyeshe yuko bagiye kujya muri misiyo gusa Queen ibintu utarabishakaga yaraje ndetse ahita abaho ikintu cyo gushwana byatari baranarwana gusa kubw'amahirwe mbere y'uko bangirizanya cyangwa bakabicane Alexandra hagiriye mu gihe anje arabatandukanye mu mashuri akurikiyeho rero Vanzin abari kwitegura kujya muri ya misi idasanzwe ari kumwe n'abasirikare babaturutse n'ubundi muri babandi ba Queen nabo asanzwe yarazanyanga ndetse nyuma y'akanya gatoya cyane Queen yisabona yuko umwe mube yarasanzwe yoboye ahangaha witwa Gerald nawe abari kwitegura kujyana nabo Queen rero yagejeje kumvisha uyu mwana aramubwira ati rero bintu wabiritse ko harimo disike nyinshi yuko dragon zizabica gusa uyu mwana nawe ubutumva ari intumva neza yahise yibutsa Queen yuko atari papa we kugira ngo amutegeke ikintu cyo gukora cyangwa icyo kudakora ati ntori papa sha aya mategeko uzajyane ku mwana uzabya nyuma rero Gerald yiyunze ku bandi basirikare bose bahita baguruka berekeza London kugira ngo bajye guhangana na dragon y'ingabo shaye ngizabica tu mu ijoro ryo kuri uwo munsi rero Queen n'ubwenge bwinshi yagiye ashyira amagufwa ya za dragon zapfuye mu bice bitandukanye bya kaso ndetse ngaba bahita badushurire yuko za dragon ziba zanga umuntu uko cyangwa se impumuro ya dragon ingenzi zayo ziba zarapfuye kera cyangwa ibyo ngibyo bishobora gutuma idahumurirwa ahantu umuntu ahiririye gusa by'akanya gatoya gusa binatunguranye wa mwana Gerald wari wagiye kare bamubujije n'ubundi yaje kwisubiraho kuri wa mwanzuro kujyana n'abasirikare agaruka kuri kaso menya bitekereje agasanga ashobora gupfira mu nzira bahita bakomeza batwereka kandi rero Vanzan n'ababugenzi be baza kugera mu mujyi uri hafi neza y'ahantu za dragon ziba zihiririye ariko baba bafite umujinya byatari kuri ukuntu dragon zazarangije ahantu hose ku buryo no gucaho biba ari ibibazo umuhanda warapfuye birangiye rero zabuye ndetse abo bazihagarikishije aho ngaho
gusa bitunguranye bageze gutya babona igisasu giturikiye imbere hano babari vanzani rero gakegeke yasaba bagenzi bibose kuzamura imbunda zabo bakitegura kuba barasigiye dragon yakaza nyuma y'akanya gatoya cyane rero dragon kuko yaraje hanyuma vanzin adategeka babagenzi bibose gufungura umuriro kugira ngo yereke iyo dragon ibayica gusa dragon ibitoroshye birangira ahubwo ari bafunguye umuriro wa danje mu masegonda makeya vanzin nahise abona yuko nta buryo na bumwe umuntu yahangana n'iyi dragon arangije ahitajya kwitsimba ku modoka birahunga ku ruhande kugira ngo arebe yuko yakirinda yuko dragon nahita mutwika nyuma rero ashize akanya gatoya cyane alexander nawe yahise agera aho ngaho ayo yisavumbura yuko vanzin muri abantu bose bari baje ngo baje guhangana na dragon ari wenyine wabashe kurokoka ndetse vanzin nawe yahise amwemerere yuko ya dragon y'ingabo ari iba yabikoze ibifite ubukare bwa danje ndetse ahanga abantu afite impungenge z'uko ubu ngubu bikwekeza kuri yakaso kugira ngo igiye gusoza abantu baho nyuma y'akanya gatoya rero tubona ya dragon yageze neza kuri yakaso aho abantu babitsimbye ayihagarara imbere ikavumiriza umuriro ikavuga ati abari burokoke barokoke ibi rero bita bituma abari barimo imbere muri yakaso bose bahita bamanuka ahandi hasi muri kave kugira ngo bere yuko barokoka ku rundi ruhande rero Queen nawe yihuza cyane yahise atangira kuza yiruka agana hejuru kugira ngo arebe ko byifashe ariko arebye abona inzu yose iba yasinyitse igikubita hasi bivuze ko nabitsimbye hasi bose nta n'umwe babasha kubaho ariko ubwo hagati muri kano kavuyo Creed wa mugenzi wa Queen biza kurangira akwamiye ahantu dragon yari yatwitse Queen araza aragerageza ibishoboka byose kugira ngo arebe yuko yazimye umuriro ariko imbaraga zose zashizemo n'ubundi ntacyo zatanze kubera ko birangira Creed atabashije kuharenga nyuma y'ibi bintu biteye ubwoba rero Vincent na Alexandra nabo bagarutse kuri kaso aho bafashije gufungura handi hasi muri cave aba bakirimo bari bazima bakuramo gusa kuri ni wari ufite umujinya byatari w'abantu bose rero bamaze gupfa ahise atangaza yuko nono agiye gufasha Vincent bakicaye dragon y'ingabo byanze bikunze bakayikuraho ndetse ahita ababwira yuko abazi neza ahantu iyo dragon ibiba muri wa mwo umwe tuba twatangiranye filime i London aho mama we yakoraga yaje kwicirwa abashize imyaka myinshi bakoresheje iyo akajugujugu ya Alexandra kwa ari batatu byarangiye bageze London umujyi uburaho ngaho w'ibizu byonyine n'abantu nabo ngaho usigayemo ari za dragon zonyine zirirwaho ngaho mu mujyi gusa ba Queen babona dragon zimwe z'ingore zirimo ziribwa na bya dragon by'ibigabo binini ha ibi ngibi rero bituma dragon z'ingore zose zari ziraho ngaho zita zitangira guhunga kubera ubwoba bwo kugira ngo zitaribwa zita zigenda zisiga umujyi utarinzwe Queen rero nk'umuntu arusanzwe unamenyeye uno mujyi wawukuriyemo kuva cya kiri umwana yatangiye kugenda yobora ino tsinda kugira ngo bagire kuri ya site mama we yakoragaho kera Vincent rero yahise asana strategy ya danje ko bagomba kwigabanyamo ibice bibiri kugira ngo baze gutuma dragon nawe yari yitsimbye itangira kubataka bamwe hanyuma abandi nabo babona uko bayica ndetse bo kurikira uko bayabipanze ngo abo bandi nijye kubataka igihe ujye gufungurira umunwa igiye kubatwika Queen ngarita yirasaho igisturika cyo ngo ku bwa C4 umuhogo wayo birangire n'ubundi umuriro w'igisasu kubitanye n'uwayo bahita bahiturutse abayice ko nguko nyuma y'ibingibi rero ya groupe yose yafashe ikava hanyuma batangira kwitegura kugira ngo gahunda yabo bayikore nyuma bidatinze rero ya dragon y'ingabo yaraje ndetse yuza cyane itibona Queen aho yaragaze hasi hanyuma itangira kumanuka yitegura kumwataka nabi cyane gusa ahita yikwepa ukuntu hanyuma Alexandra ahita akomeza yigira agatego kugira ngo barebe yuko ya dragon bayizana mu cyerekezo bari gushaka cy'umunara ndetse ukurikije uko bari babipanze siko byagenze kuko ya dragon ise ihindura aho yagombaga guca ahubwo itangira kugenda igana ahantu Vincent yari ahari Vincent yageje ishoboka byose kugira ngo arebe yuko yarasa cya giturika mu munwa wayo gusa ya dragon birangira yangije umunara mbere yuko umupango bari bapanze ukunda akimara kubona yuko rero umupango bari bapanze wose umaze gupfa Vincent ameze nk'uyehuye yahise asimbuka hejuru akoresheje ishoka ngo yashaka kwica ino dragon akoresheje ishoka we gusa ku bw'amahirwe makeya nk'umuntu nyine ntabwo yari guhangana na dragon kuko yamusamiye mu kirere ikimusoza numira burunguri ku rundi ruhande rero Queen yahise abona yuko Vincent hari ibiturika bimwe biba byahanutse igihe yagiye kwataka ya dragon hanyuma rero igihe dragon yari ikigoswe igenda itwika aho ngaho hose mu bice bigiye bitandukanye Queen Alexandra basha kuyitsimba ariko yihuse cyane Queen yahise abona igiturika kimwe hafi y'imodoka ibiri aho ngaho ahita atangira kwirukanka agana kuri ya modoka aya nako ya dragon nayo ibiri aho ngaho inyuma iri kumuhiga byatari Queen rero akibona cya giturika
yarahagaze neza arabanza arapima ya dragon ije neza igifungura umuntu wigiye kumutwika idakigenda kinjira mu muhogo nkuko bari babipanze ewan ahitaba guturika kwa danje ndetse no muri uko guturika birangira no ya dragon ingabo nayo ibipfirimo ndetse filime yakirangira batwereka amashusho nyuma ya mezi 3 ingiye bibaye aho bari kuvuga yuko mu gihe cyavuba nta dragon nimwe birongera kubataka bigaragara yuko dragon baba barazibye abanishye cyangwa zikaba zanashizeho burundu ndetse tubona kuri na Alexandra bari kureba neza ubona yuko bishimye kuba nta dragon iheruka kubataka ngibicira abantu ya dasusa bako filme kacu uyu munsi nanga karangiriye nize ariko kabashimishije ariko guys niba kajye mwibagirwa gukanda like share ndetse mwandike hasi muri comment kuna gafilme mwakabonye mushyira hamazina mu mpine kwa kuri twabibwiye n'utudarapo hejuru twahantu muhere cyangwa se umugi niba uri mu Rwanda hanyuma tubatame ibihembo ngo twabibasezeranije yeah alright so that's it for today until next time peace